He? Eh? Uyu muntu. Humura, humura. Oya, oya, intimba. Seti. Oya. Simbona ari seti ba. Oya, Seti, oya, humura, nanga ari. Oya, oya, uyu muntu ni umupfu. Eh? Yarapfuye. Uwuhe? Uyu nguyu ndakuruzi. Baramuroze pe. Oya. Eh? Umubwire nakupe afotore video call. Ngo iki, muga? Aba ni abazimu. Ya, dore imva, dore. Eh. Dore ngiye, akira nyiguheza. Waretse nkabikora se uri ku murongo, nkabigukorera byose kugira ngo nibura yasaze. Ave. Yasaze neza neza rwose. Seti, wamufashe. We nyine mufotore mani, ukivugana nawe bamufasha. Nta seti nawe rero. Uretse aba ni abazimu. Uzigenera hano ku mazi. Imbaraga. Ngo ni ibintu by'umuryango w'iwabo. Ari kwishaka. Mumwambike mwana. Noneho ngo baramuroze ngo ku bintu bijyanye n'amasambu, ariko yasaze, ari kuvuga ibintu by'imva, akavuga ibintu by'abazimu. Yarasaze neza neza. Amaboko mwana, fata. Mwese mudukurikira kuri Sawa Sawa Show, wowe wakoze subscribe ndagushimiye, nawe utarayikora nicyo gihe kugira ngo uyikore, kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Nk'uko mubireba rero, ndi ahantu kure cyane mu misozi. Nanjye ntekereza ko ari ubwa mbere nageze, kuko ndi kureba ikiyaga hano hasi. Hano ino ntara ni iy'Iburengerazuba, turi mu karere ka Karongi ubu tuvugana. Hanyuma rero ntabwo twizanye, hari abagiye baduhamagara bakagenda baduha amakuru, akaba ariyo mpamvu turi aha ngaha kugira ngo tumenye se byagenze bite. Njyewe nitwa Nibamwe Juma, reka mbahe ikaze kandi tugendane, turebe ese ikituzanye aha ngaha ni igiki, tuje gukora iki. Gira hino umusore, bimeze bite? Ni sawa. Umeze neza? Imeze neza cyane. Mu bantu mumenyereye inaha, hano ni mu karere ka Karongi? Mu karere ka Karongi. Mu murenge we? Mu murenge wa Bagira umurenge utuyemo? Murenge ndawibagiwe. Ah, ya, ni ibibazo, ni ibintu byinshi cyane. Urumva n'urubyiruko ibibazo byabaye byinshi, wibagiwe umurenge utuyemo. Nawibagiwe. Akagari? Kagari. Ubwo umudugudu wo ntabwo twakwirirwa tuwubaza. Umudugudu ntago nkuzi neza. Yampaye. Ufite imyaka ingahe? Imyaka 20. Iyo urayizi? Eh. Yes, nk'uko muri kureba aha ngaha, ndi kumwe n'umujene, yaduhamagaye, tuza kugira ngo aduhe amakuru. Ese ibintu wambwiraga by'umukobwa uri hano ku mazi bimeze bite? Usa nkunganiriza mu gacya kugira ngo mbere yuko dukomeza urugendo n'abadukurikiye kuri Sawa Sawa na N1 TV baze kumenya ibintu tugiyemo ni ibiki, byagenze bite? Uwo mukobwa namurabutsweho. Yari amaze iminsi ari hano ku mazi, tumubona ari ku nkombe z'Ikivu. Ariko twaje kubona, tubona ari ku muhengeri azamuka, ariko tukibaza ngo mbese uriya mukobwa ni ibiki byatumye ahera ku mazi? Ubwo rero twaje gusanga turavuga ati twebwe tuza Muduhamagare, muduhamagare tuze turebe twebwe ibyo ari byo. tuze kureba ibyo ari byo. Nuko None se rero- angana ati ni mukuru cyane, umwana? Ni umukobwa mukuru cyane. Aba mu mazi? Aba mu mazi. Cyane mudamu samaki? Aba mu mazi. Ni mudamu samaki? Eh. Wabonye yibera mu mazi? Yibera mu mazi ubutavamo. Bakunzi ba Sawa Sawa, ikiba cyatujyanye ni ukugira ngo tumenye amakuru, ni ukugira ngo inkuru zibabaje, inkuru nziza, inama, inyunganizi, kugira ngo tubashe gukurikirana amakuru. Tugiye kujyana unyereka ahantu uwo mukobwa ari. Nta kibazo. Ariko tuze gusoza kino kiganiro bamenye umurenge utuyemo. Akarere ni akahe? Akarere. Ubu turi mu kahe karere? Akarere ka Tugende, tugende. Banyarwanda, ibintu byarakomeye, biragorana, urubyiruko ni ibibazo. Jya imbere, niwo uhazi. Jya imbere ugende unyereka aho hantu, unyereke uwo mukobwa uko bimeze. Bakunzi Sawa Sawa rero, tuba tugomba kugenda tukabagira ahantu mu ntara. Kameramani agenda abereka Ikivu, dore ngicyo hano i Karongi. Ni ubwa mbere nanjye mageze, ntango nari mazi. Musaza, inaha se heza iki? Ibigori. N'imyumbati isa hano mu gihe ubugari bugeze kuri aha ngaha ubu. Jya hasi kuri kunsiga. Ubugari bugeze? Kuri 500. Ubugari. Ikiro? Nta kindi kintu cyeza inaha? Keza ahangaha ni ibyo ngibyo. Tumba muri Bari abakoboyi se nabo muba mukorana ni hano se? Ni ahangaha. Ari hese niko watugeze aha ngaha, urambwira ngo umukobwa wamubonaga ari hehe? Nari musize hano yicaye ahangaha. Hano muri ano mazi hano? Muri ano mazi hano imusozi. Ariho yicaye. Cyangwa yavuyemo yagiye mu bihuru. Ese ubu yaba yagiye mu bihuru ra? Umva si ngwino hano umfashe mwana, turebe ko. None se amaze iminsi aba hano ku mazi? Amaze iminsi n'ahangaha, yibera ahangaha ku mazi, ubu yicara aha ku musozi butahava. Ari hari. None se ntabwo mwabonaga ko afite n'ikibazo nibura? Wabonaga ameze nyine nk'umuntu ufite ikibazo. Ubona yacanganyukiwe. Cameraman, none wumva ko twijenje. None se ntabwo mwabashije kuvugana? Ntago twabashije kuvugana, twaramubazaga akatwihorera. Se noneho ibi bintu bya karo. None se buriya si uriya? Nuriya. Nuriya? Ndi kubona ari uriya. Cameraman, bereka, dore nguriya ari mu mazi. Niriya. Kibaba we, none se amaze igihe kingana iki aba mu mazi? Amaze nk'iminsi 3 ari hano. Hano? Iminsi 3? Iminsi 3. Cameraman, uba tungayo neza babibone. Ese yewe burasa arumva? Bisa kose yumvishe, ndi kubona yasize agateke hejuru. Aya, cyangwa arimo ararengerwa ahubwo. Ndi kubona ahubwo ari gushaka no kumanuka. Ari gushaka. Wageze ukajya kugenda ujye kumuzana. Simbuka, simbuka, simbuka mwana. Yamaye cameraman, utunge ka ye baba we. None narigenje, genda umuzane mwana. Baba we, bakunzi ba Sawa Sawa TV Show, nkuko mubireba hano turi mu karere ka Karongi, intara niyo n'iy'Iburengerazuba. Nkuko uyu musore cyangwa se uno mugabo waduhamagaye atubwira ko hano hamaze igihe umukobwa ahicaye, yewe rimwe na rimwe akaba yibera mu mazi utamenya ibyo ari byo. Reka turebe kamuzana. Yampaye kunda se. Bakunzi ba Sawa Sawa, cameraman, ubereke ukuntu bimeze, nanjye ntabwo mva aha ngaha. Muzane mukurure ngaho, arimo arataka. Mbaye bakunzi ba Sawa Sawa, wenda amajwi ntabwo muri kuyumva kuko njye ndi hafi aha ngaha. Icyo nzi cyo ni uko umukobwa ndi kumva arimo arataka, bisa nkaho bari kurwana, adashaka kuza aha ngaha. Ni ibibazo, ariko turaza kugira turebe ko byanga byakunda yamugeza aha ngaha. Muzane, muzane si umukobwa ubu yabaye ikira. Mubangukane, mubangukane, turebe ikibazo uwo mukobwa yaba yaragize. So, no. Nanjye noneho sinanajyamo, reka da, sinzi koga, nayo mwibase ndayatinye. Mubangukane, mubangukane. Hajya watubwiye ko hamaze iminsi ingahe? 3 yose. Ni ibibazo. Mubangukane, mubanguka. Si ubu yabaye ikira. Muzane, banguka. Bakunzi ba Sawa Sawa, nkuko mubibona umukobwa yananiranye. Ndi n'umukobwa mwiza. Mubangutse. Muri kubyumva nubwo ndamajwi atari kubageraho neza, ariko muri kumva ko umukobwa ari gusakuza, ari gutera amahane, ariko umusore wacu nkuko nawe yatubereye imfura, murabona ko arimo aramuzana. Muzane. Se yabaye iki koko? Ngaho kamerama ngaho yabaye iki se kandi? We. Mbishaka. None se uyu nuko yari ameze se? Ni gutya yari ameze. Gutya yigira gutya. Yigaragura gutya. Urabona ko arasa. Yarasaze, uyu nguyu ni umusazi. Ntabwo mbishaka. Uyu ni umusazi yasaze kera. Umva yewe. Ntabwo mbishaka. Ni umusazi. Oya, ntabwo mbishaka. Umva, reka kwigira. Reka, ntabwo mbishaka. Kamerama, mufate, mufate atongera kujya mu mazi. Fasha umufate ntiyongere gusubira mu mazi, sibyo? Ntabwo mbishaka. Ntabwo mbishaka. Oya. Ariko nta wundi muntu waba wageze, nta wundi muntu waba wananze aha. Oya, mufate, mufate. Aje umusore Eh, hariya w'umurasta. Yewe, uramurasa uri hariya. Mufate. Yicara. Gusa nubwo ari kuvugamo ibintu by'imva n'abasa. Umusazi nyine haraca. Umva ngukire. Ushaka ikiziriko tumuzirike. Ahubwo ntabwo aracika, nanjye ndamufata, ntabwo aracika. Umva, rasta, rasta, ngwino, rasta, ngwino, mufate, mufate. Ndamufata. Mufate, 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 mbabarira bon. Imva. Haracika. Banguka, banguka, udufashe no muko. Umva muko. Iwacu baratize, oya. Eh. Haracika. Oya. Umufate. Oya. Oya. Umufate, umukomeze. Uyu muntu ni uwahe? Eh? Uyu muntu. Humura, humura. Oya. Oya, iyi nimva. Seti. Oya. Simbona ari seti ra seti. Ntabwo mbishaka. Seti. Iyi nimva. Ntabwo mbishaka. Seti. Egerayo. Ese nawe uri hano? Vayo, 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 vayo hano nkwereke. Oya. Iyi mva. Iyi nimva. Oya, humura, nanga ari. Oya. Oya, uyu muntu ni umupfu. Eh? Yarapfuye. Uwuhe se? Uyu nguyu ndi ku ruzi. Baramuroze pe. Oya, ntabwo mbishaka. Eh? Iyi mva nawe uri kuyishaka. Kamerama, umbabarire. Egerayo. Iyi mva nawe uri kuyishaka. Oya. Ati bimeze bite? Oya. Hano wahageze ryari? Ahubwo uyu mudayimoni Iyi wamubonye? mva nawe uri kuyishaka. Njyewe umukobwa amusanze ari mu mazi, barambwira. Ni umuzimu. Eh. Uyu ni umuzimu. Allo? Uyu ni umuzimu. Oya. Muga. Uyu ni umuzimu. Uyu ni wa mukobwa nabonaga. Muga. Mufate mwana. Aracika nta. Hano twari duhuye n'ikibazo cy'umukobwa. Shaka. Dore. Wasaze, bamuteje ibintu bimeze nk'amagini mu muryango. Dore. Aba ni abazimu. Abazimu. Ariko yasaze, yivuruguse, yabaye ibyondo, yabaye Hafi. Muga, wadufashije nibura uyu muntu ukareba ko wamutuvurira. Iyi mva ntabwo ngishaka. Ntabwo ndi kuyishaka. Oya. Muga. Oya ye. Iyi mva, hoya, hoya. Muga. Ya. Wadufashije uyu muntu koko ukamuvura. Iyi mva ntabwo ndi kuyishaka. Ntabwo ndi kuyishaka. Ni ukuvuga ngo Eh. Iyi mva ntabwo ngo ngishaka. ni ibintu by'umuryango w'iwabo. Ntabwo ndi kuyishaka. Mumwambike mwana. Noneho ngo baramuroze ngo ku bintu bijyanye n'amasambu. Dore. Ntabwo ndi Ariko yasaze, ari kuvuga ibintu by'imva, abazimu. Akavuga ibintu by'abazimu, yarasaze neza neza. Amaboko mwana, fata amaboko. Oya, ni abadayimoni. Ni abadayimoni. Ni abadayimoni. Ni abadayimoni. Ifoto ye. Yo. Kukohereza ifoto ye. Dore ni abazimu. Sawa. Ni abazimu. Reka. Eh? Umubwire nakupe, afotore video call. Ngo iki, muga? Aba ni abazimu. Ya, dore imva. Dore. Eh. Dore ngiye. Akira nyiguheza. Waretse nkabikora se uri ku murongo, nkabigukorera byose kugira ngo nibura yasaze. Have. Yasaze neza neza rwose. Seti, wamufashe. We nyine mufotore mani ukivugana nawe bamufasha. Nta seti nawe rero. Uretse aba ni abazimu. Uzi igihe niriwe hano ku mazi? Aba ni abazimu. Muga. Aba ni abadayimoni. Aba ni abadayimoni. Na ifoto nayo nyikoheje ngo yitwa Mushimiyimana. Aba ni abazimu. Ni abashitani. Barajyanye. Barajyanye, nimuze. Ngo yitwa Mushimiyimana, ifoto nari nyiguhaye. Aba ni abazimu. Turebere ni ukuri. Abadayimoni. Ni abadayimoni. Oya. Ntabwo bishoboka. Nta muntu ufite agatenge aho? Hmm? Ntabwo bishoboka. Bene wanyu, mwana wanjye, bakaba baramuterekereyeho bakamwohereza yapfuye. Umugore ikamutwite kuko ariyo bamwohererejeho akana. Aya ni abadayimoni. Nese muga, wadufashije tukareba ko nibura yakoroherwa, ngo amaze igihe ari hano ku mazi. Yibera mu mazi, ngo niyo avuyemo arasara. Urebye ukuntu ameze, mana we. Akira hano mva, akira, akira hepfo. Agasubirayo. Ngiye kubazana abadayimoni. Aba ni abashitani, ni abashitani, ntabwo ureba. Turi ku mazi neza, bari bamukuye mu mazi. Oya. Yewe, yewe we, mureke, mureke. Umwana wanjye bayikore. Barabajyanye. Yego. Barabajyanye. Batarera aho ngaho kuri uwo mucanga, aho ngaho yasariye, ufata umucanga uwo mukoze mu gahanga gatatu, uvuga ati: "Abazimu baterekerwa abandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, mwabazimu." Abari njye ubikora se cyangwa? Eshatu, abo bantu barahita bagenda. Murangiza rero muri aka kanya 85,500 yo kugura inzoga y'ababyeyi kugira ngo tugerekere abo bazimu. Ini kwageni ramiya ramiya. Nese mugani, niba ari njye ubikora ubu, njye nta kibazo biri buze kungiraho? Oya, humura, nta kibazo urakugiraho mwana wanjye, kubera yuko murarinzwe aho muri ubu ngubu, nabarinzwe njyewe ndi kubareba, ari kugira ikibazo mw'abana. Ndimo ndakora muga ko ndeba se nta mucanga uhari, ko hari bya bintu bijya kumera nk'urubobi. Fata urwo rububi rero, ufate urukotore urumusigeho gatatu, uvuga ati: "Bazimu baterekerwa abandi, icumu Mu gahanga? Irindi kwageni mwaturutse mwabazimu." Noneho Ntabwo wabintera. ngo mbimutere kangahe? Ntabwo wabintera, ntabwo mbishaka. Gatatu. Aba ni abadayimoni, ni abadayimoni, ntabwo mbishaka. Mbimusiga mu gahanga. Ntabwo mbishaka, barandoze. Rimwe, kabiri, Barandoze. gatatu. Barandoze, aba ni abazimu. Muga ko ndeba yorohewe. Mwana wanjye. Ndabona ahise atuza. Murekura amaboko utamuvuna. Mugende mwabazimu, muturuke aho mwaturutse. Ufata ayo mazi yasariyeho aho ngaho kuri iyo nyanja, uyamwuhagire mu maso, arahita akira. Nta hantu twabona ukuntu zana kariya gacupa ngo tumufate amazi hano mu nyanja, ngo tumumene mu maso. Uwo muganga, ibi ni ibiki akoze se? Nahise muga bayavoma, yazane ibintu ukoze. Ndabizi imbaraga zibaho zidasanzwe, ariko uyu mwana w'umukobwa yari yasaze, none dore yahise atuza. Hagize undi muntu waba ufite icyo yamumenye mu gahanga, ni kwa muganga mbwiye. Ugenda nyine unamwoza nyine, ibyo bintu bimuvemo hano mu maso. Mufashe. We. Muga. Ahita n'abantu. Ibyo 85,500 se turabigushirira kuri telefone cyangwa turayakuzanira aho ngaho? Naho yanjye nta kibazo. Ese mugabo, hari undi muntu ufite ikibazo nk'icyo umukobwa yahuye nacyo wamufasha? Yaba ari mu Rwanda, yaba ari muri Amerika, yaba ari Tanzania, yaba ari Sudani, yaba ari Malawi, aho aherereye hose, ihembe ryanjye riragenda ririhuta, rikagenda muri Amerika, rikagenda mbibwiye. Abantu bose bari ku isi hose wabafasha? Cyane rwose, kuko ihembe ryanjye rihagurukije rigenda muri cyangwa mu nzu z'iboko rijyajya rihagurutse ryo mubwiye n'ibyo akora, akahaguruka akagenda. Muga, nta bindi narenzaho kuko ibyo ukoze birahagije kandi twabibonye. Ikintu ndi bukore ni uko ndibuze gushiraho nimero yawe, bakagira uzagushaka azaguhamagaye cyangwa akwandikire. Hano hari umunyamakuru bita Seti, nawe ngo hari utuntu yashaka kukubaza, mubaze. Mwiriwe. Ntago navuga ibintu byinshi, twiriwe hano ku mazi, ariko twajya tubasabe twebwe rero nk'itangazamakuru, reka dukomeze dukurikirane uyu mukobwa. Ndabona bikunze, ariko mwaza kuturangira tukaba twafata n'imodoka tukazabasangaho muri, tukaba twaza kubashimira. Yego, nta kibazo. Sawa, uyu mugenzi wanjye araza kumpa nimero. Aho mperereye ubu ngubu, mperereye mu gicumbi cyanjye gikuru. Hano aho bita mu Cyanika urahazi. Ntacyo turavugisha uyu mugenzi wanjye, turaguhamagara. Reka tuve kuri kamera, twiriwe hano ku mazi. Murakoze, turaza kubavugisha noneho muturangire. Hari imodoka dufite akazi, twaza kubageraho nawe tukamuzana kuko sawa, murakoze. Sawa muga. None se muko eguka gakiya mwegure mwana se wowe ko nawe wamutinye kaki niko ibi bintu ko ndeba wari wasaze hano hantu hamaze igihe kingana iki? Uyu yari kutuvuga ngo ni iminsi 3. Mamaze iminsi 3. 3. Yego. None se wari warabaye iki? Mbese ubundi hano hantu urahazi? Aha ntago mazi, ahubwo se ndihe? Ntago mazi. Wahageze ute? Nabonye mari bitewe n'imiryango. Byagenze gute? Bansigiye amasambu, mama yarapfuye ntawe uriho na papa. Bansigiye amasambu barayanjyana. None mbonye bigenze gutyo n'umutwe nza aha ngaha nibona aha naho ntago mazi. Ubwo se sibo bashobora kuba barakuroze? Ntago mbizi, ariko ntago mbizi n'iby'imiryango. Ntago mbizi. Umva tukubaze, wareka tukitabazana bari abantu kamerama uri kubareba, ukareba ahantu wakarabira. Hari umuntu umaze kugufasha kuri telefone, hari amafaranga amaze gutangwa utazi harya urayatanze? Amafaranga ndayaha muganga kuri telefone niko yambwiye. Tukaba twagukarabya tukagenda kuri uyu muntu ugufashije kugira ngo ibi bintu ngo hari n'igihe byazongera bikagukurikirana. Oya. Akagufasha nyine akakuvura neza. Ntago nabyemera, nshaka kuguma hano. Oya, kandi yakuvuye. Byakunda nkagenda bakamvura neza. Tukujyaneyo. Munjyaneyo tuhagere turebe. Ahubwo Juma, ibi bintu nubwo bibabaje hari ikindi cyansekeje. Njye nahereye hano rega, buriya njye nari negereje kameramani wanjye nuko atarangira. Ariko aya mashusho muzayampe. Noneho uyu we yaje gutabara. Maze numara gukaba tukujyane kureba muganga, sibyo? Yego, ndabyemera. Ngo haguruka. Mumufate. Ufite akabaraga? Aragafite. Mufate. Ibintu ukarabira. Ufite mana tongera kuducira. Mumufate. Bakunze rero bakunze ba Sawa Sawa TV, nkuko mwabibonye, nkuko kubireba, mwabonye ko ibintu bitari byoroshye, mwabonye ko byari ibibazo cyane. Yewe ntabwo byari byoroshye bitewe nuko uriya mukobwa yari yakomeje kugira ibibazo hano kuri kino kiyaga, ariko adusobanuriye ko bishobora kuba ari ibintu by'imiryango, ari ibibazo iwabo. Nyina akimara gupfa ko bahise bamuterereza ibintu by'uburozi kugira ngo basigarane amasambu. Mu by'ukuri rero hari ibintu muri ino si ushakisha cyangwa se.